Imyaka nariye ni myinshi. Ewe data we. Ah. Njye nariye indi ndayigaruza, navutse 1920, ubu shengeye gupfa afite imyaka 100. Ubwo njye nari ntekerejeho ndi iwanjye. 104 njyewe. Ndavuga nti kajye kureba wa muvandimwe wanjye. Umusaza mwasaza. Ye, turebe ko uko ameze. None rero ubwo nkubonye, ubu dushobora kutazongera guhura vuba, kuko ndabona ubuzima, yewe, sinzi ko riracya noneho. Ntabwo buri buke. Dushobora kutazongera kubona, ariko niwumva inkuru ko napfuye, nyamuneka uzaze urenze agataka. Izaza n'akamuri n'igitiyo. Inge nari nje kugutumira muri iyi minsi, ndaza guta uzaze unywaze umusaraba. Ewe data we, iryo jambo rinkoze ku mutima, ndapfuye none. None rero dore ugikomanga, umukecuru avuga ati ngo dore umusaza wawe yaje, umusaza mugenzi wawe yaje kukureba. Yabaye ati gusaza ni ugusahurwa, kugira ngo sohora abonye ko umuhungu wanjye amvanye mu nzu akansohora nze njye ku kazuba nitaraganye. Ubwo rero turahuye, ngaho ugerayo nanjye numva inkuru byabaye, nanjye uzaza n'umusaraba ushyingure. Ahubwo none suze. N'udutaka ntabwo. Yewe, ikibazo mfite ni kimwe. Kera abasaza bicaraga hamwe bakavuma. Bakavuma. Wamfashije nkavuma abana banjye banyibiye amafaranga. Ejo heza. Ewe data. Abana. Abana yanjye, abana banjye bagakubingusha, bakiheshurukiza, bagacika amaguru mu gihe cy'ihunga, bakipfunisha igisura. Reka tubavume. Ibintu bankore ntabwo bibaho. Ni ndavuma umunsi nabamenyeyeho, nababyariyeho. Uwo munsi ntuzabona izuba, kandi uwo munsi imvura ntiza. Mbega uwo munsi azigubwira kabiri ntazagire ikintu cyunguka mu gihugu, uwo munsi nabyariraho izo ngegera zanjye. Noneho ubwo nkubonye, kankureke nahe nsibiri muhira. Nari biri kuba nkoko wegerayo. Ye, na urambi. Ayiwe, wa muntu wese ndahagana. Ewe, ihangane cyangwa bakuzaniye pandagare. Ewe, ambulance niyo yashobora. Yewe, bye. Ariko se ubundi reka nkwigize ruguru. Yego, ngize imbere wa muntu we, dore tugeze kure. Ayiwe data, izi ni izabukuru de. Yewe, ni izabukuru. Ayiwe. Mbese ubu ndagerayo? Yasigaye hano. Ye, ngombwa usigaye ntabwo nakuzamura nanjye nahimba. Ngaho gerayo. Ye. Basuhuriza. Ahubwo na aho ubutaha nituba tukiriho. Ntabwo wamagurutse nta ntege ufite. Nazo. Nanjye ubwo reka niyaranje. Ye, yego ye. Yego, rukubamo. Yego.